Nongeye kubasuza mwese mukomeje kugaragariza urukundo Razo TV show ndetse tukaba dukomeje no kugenda tubagezaho ibiganiro ndetse n'amwe makuru ari kugenda asohoka mama mutabashije kubonera ku gihe tukabacukumburira mu rwego kugira ngo umudacikanwa kandi muri abakiriya batugaragariza urukundo. Icyo navuga cyo nuko ubu ngubu tunyurukiye hano muri Israel aho bikomeje kuvuga ko abaturage basaga 2025 babira iyo mihanda cyangwa se babyukiye imyigaragambyo bavuga ko badashaka icyo bise mu kwiharira ubuyobozi kwa Benjamin Netanyahu aho ashaka kugenda ashyira ivugurura muri guverinoma ye ndetse abaturage bakaba bari kwibona kandi ibi bikaba byateje ikibazo isi yose ndetse bikaba byanateje ikintu gisa nk'ubwoba aho abantu bo baribaza ese ni ibiki byaba birimo biragenda bigaragara. Aba baturage babyukiye mu myigaragambyo y'Abanyisirayeli bakaba bakomeje kugenda bagaragaza ko usibye no kuba uyu Benjamin Netanyahu amaze igihe kinini ku butegetsi cyangwa se ayobora guverinoma ya Israel ahubwo bikaba byaragiye bigaragara ko yagiye ananirwa na bimwe mu bibazo bigiye bitandukanye nk'urugero nk'umutwe wa Hamas uturuka muri Palestine wa Palestine ukaba waramuciye muri humye dore ko igihugu cya Israel buri gisanzwe kizwiho ko ari kimwe mu bihugu bifite intelligence cyangwa se maneko zo ku rwego rwo hejuru ariko ngo ntago byiyakunze abanya Hamas abo abasirika inyeshyamba za Hamas cyangwa se ingabo za Hamas zitwara gisirikare zikomoka muri Palestine zikaba zigenda ku mahame ya Sharia cyangwa se ku mahame ya Kisilamu zikaba zabaciye muri humye zikinjira hano muri Israel mu gace kitwa Hamas zikica abaturage ndetse zikanashimuta abandi. Ibi bibaye kandi mu gihe abatuye isi bose bakomeje kugenda bibaza niba iyi Israel ibaye isibaniro cyangwa se igiye kuba ihuriro ry'imirwano ikaze dore ko benshi bafite impungenge ko ishobora kuba igiye kuvaho cyangwa se ikaba igiye gusenyuka bitewe n'intambara irimo irashora kuri Hamas kandi mu bihugu harimo Iran ibihugu bikomeye cyane ndetse na Russia bakaba bakomeje kugenda bavuga ko bitandukanyije cyangwa se batari kumwe na Israel ahubwo bari inyuma ya Palestine. Gusa tukiri aho ngaho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zavuze ko ziteguye gufasha mu buryo ubwo aribwo bwose igihugu cya Israel gusa abasobanuye bya politiki bavuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika no ku gihugu cya Ukraine ubwo cyategwaga n'u Burusiya haje kuzamo ikintu cyo kuvuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo zakomeje gutangaza ko zizakomeza zifasha Ukraine mpaka kugeza ku iherezo ry'intambara nyamara mu by'ukuri kugeza aka kanya abanya Ukraine baratabaza bavuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zibagiwe ko bariho ahubwo zikaba zaritaye cyane cyane kuri Israel. Ubu Ukraine ikaba imeze nk'umugore wari ufite umugabo gusa nyuma bakaza gutandukana. Icyo nakubwira cyo rero ni uko ingabo za Israel zimwe zidasanzwe dore ko bivugwa ko ubu ingabo za Israel kurwana nazo ku butaka ngari nko kurwana n'ukuzimu cyangwa se n'umuriro uwubona izi zikaba zamaze kugera mu gace ka Hamas yashimutse muri Gaza. Ubu ibingibi bikubwira nibo ingabo za Israel zigera ku bihumbi ndetse n'ibitwaro bikomeye harimo ibifaru bitekanganye bamaze kugera mu gace ka Gaza aho banatangiye kugenda bigarurira hamwe na hamwe hari harigiye hafatwa na Hamas ndetse bakaba bagenda banabahuza abasivili bari baragiye bafatwa. Gusa ku munsi w'ejo hagiye hacicikana amafoto agaragaza abarwanyi cyangwa se umutwe witwa gisirikare wa Hamas ugenda ugaragaza ko urimo uragenda urekura bamwe mu baturage wari warashimuse abanyayisirayeli ndetse yaza no kugaragara umukecuru ushaje w'imyaka 75 waje kugaragara ari warashimira bikomeye inyeshyamba cyangwa se imitwe yitwaje intwaro wa Hamas avuga ko baramufashe neza bamugaburiraga bamukoreraga isuku ndetse n'ikindi ngo bamwitaga bakamuha imiti usibye ko Israel yageze aho ikabifunga amayira agafungana ibintu byongereye kugenda. Umwuka w'intambara y'isi ya gatatu rero ukomeje gututumbaho ibihugu byinshi cyane harimo nk'Ubushinwa biragenda bivuga ko Israel ikeneye atari ukurasana na Palestina cyangwa se na Hamas ahubwo iki ikeneye ari ukwicara ku meza y'ibiganiro nyamara ibyo byose Israel ntago ibikozwa. Ikindi nakubwira ni uko tukiri hano mu burasirazuba bwo hagati Israel ko igituranye n'ibihugu bigiye bitandukanye harimo Syria, Iran ndetse na Misiri cyangwa se Ethiopia, Egypt ibintu bihugu rero bikaba bikomeje kugenda bigaragaza ko Israel nikomeza kugenda ibirasira ku butaka cyangwa se ibirasaho nabyo ubwabyo bizihurira. Ibi nakubwira nka Iran yo rwose yamaze gutangaza ndetse nagaragaza drone z'akataraboneka zifite ubwirinzi budasanzwe mu bya gisirikare ndetse no ku bitwaro bya kirimbuzi dore ko iyi drone ifite usibye kuba ifite umuvuduko ifite n'ikoranabuhanga rihambaye ryakorewe kandi kibera kureba hano muri Iran. Irani kandi nakubwira ko mu munsi w'ejo nibwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagaragaje ko zamaze kurasa ku birindiro by'ingabo za
zitavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Israel zikomoka harimo n'imitwe nka Hamas ndetse n'indi mitwe itavuga rumwe nayo yitwara Kiisilamu aho zarasheho kubirindiro byabo biri muri Siriya ndetse no muri Irani mu rwego rwo guca intege iyi mitwe yitwaje intwaro ikomeje kugenda ihungabanya umutekano mu rasoza rwagati by'umwihariko ku gihugu cya Israel. Israel rero nk'uko byakomeje kugenda bigaragara ni kimwe mu bihugu bikora bifitanye imikoranire ya hafi n'igihugu cya Amerika dore ko byinshi cyane haba ubutasi cyangwa se gufata ubutumwa tumwe tw'ukuzi Israel yagiye ifashwamo na Amerika ndetse na Amerika nayo ikagenda ifashwa na Israel. Ubundi ikintu gihugu cya Israel nk'uko abantu benshi mubizi ntabwo ari igihugu cyabo kimaze imyaka myinshi dore ko ubu tuvugana ni bwo kikuza imyaka isa igera kuri 75 kibayeho kino gihugu rero nakubwira ko ubundi mbere abanyayisiraeli bari barahunze iki gihugu cyari cy'abanyapalestine ubundi biza gutangira abanyayisiraeli baza bagura ubutaka hano muri Palestine maze bagura ubutaka bakagenda bagura ubutaka gutyo gutyo birangira noneho aho bagiye bagura bahagize ibigo bya gisirikare byabo maze batangira kurwana bambura abaturage cyangwa se ababagurishije ubutaka maze bituma igihugu cya Israel kivuka gutyo gusa muri urwo rugamba babifashijwemo bikomeye cyane n'abanyamerika nyuma y'uko nabo bari bamaze kubafasha mu ntambara ya kabiri y'isi ndetse n'izindi ntambara hagati z'ubumwe za Amerika zagiye zirwana haba muri Afurika cyangwa se ku isi yose. Icyo nakubwira cyo rero ni uko uyu mwuka wabaye mubi cyane haba ku bihugu by'i Burayi cyangwa se ku bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati dore ko nk'ubu ngubu kimwe mu bihugu by'i Burayi bikomeye cyane nka Turukiya yamaze kwigaragaza ko iri kuri uruhande rwa Palestine. Perezida wa Turukiya Erdogan akaba yavuze ko ubu ngubu abanyaturukiya nabo bafite uburenganzira bwo kuba babaho cyangwa se kubaho nk'abandi bantu nta muntu ubabangamiye umudendezo wabo dore ko ngo ibyo bagomba ibyo Israel igombwa nabo babigomba kuko ngo ni abantu nk'abandi. Ikindi kintu kimwe cyane kitutuma ni uko kigaragara cyo umwuka atari mwiza hagati y'abasenga mu idini ya Islam ndetse n'abakoresha idini za n'amadini ya Gikristo. Ubu nakubwira ko cyane cyane umubare munini w'abakinnyi hirya no hino ku isi barimo baragenda bagaragaza ko bari ku ruhande rwa Palestine cyane cyane abakomoka mu bihugu by'Abarabu. Ibi bigahita biteza ibibazo cyane cyane nko kubahagarika imishahara, kubahagarika amasezerano cyangwa kubirukana mu makipe yabo cyangwa se kubakuraho ubwene igihugu bwabo mu rwego rwo kugira ngo babambure ubumuntu. Gusa ibi ngibi bikomeje guteza politiki mpuzamahanga urujijo aho yibaza ese niba ibihugu by'i Burayi ari byo bifata bigaragaza nk'aho bifite ubuzima bw'abantu batuye isi mu ntoki nk'urugero ubwo Uburusiya bwashoraga intambara kuri Ukraine. Ibihugu byose by'i Burayi byatangiye gufatira ibihano abakinnyi bakinaga muri ibyo bihugu b'Abarusiya batangira no kubirukana batangira kubita amazina batangira no kubashushikanya ndetse naho haje kuva intandaro yo kugurishwa kw'iyo ekipe ya Chelsea Football Club ya umugabo bitaga Abrahimovic. Uyu mugabo w'umukire cyane wo mu Rusiya akaba yaragurishije iyi ekipe kubera igitutu yashyizweho n'amahanga bivugwa ko yakoranaga na Putin maze bikarangira agurishije ekipe ya Chelsea umunyamerika maze agahita yisubira iwabo mu Burusiya. Ikindi kintu nakubwira cyo ni uko abantu bahangayikishijwe n'uko iyi Israel niramuka ikomeje gucikamo ibice gutya bibugaho batumvikana bishobora korohera uwabarwanya uwari wese aho yaturuka maze bikaba byanaza gutuma iyi Israel yari isaga nk'aho yaryizewe ku rugamba ishobora kwikanga nayo ubwayo yatsinzwe cyangwa se yakubiswe cyangwa yambuwe na tumwe mu duce yari hariye. Ubu icyo nakubwira cyo ni uko ku rugamba rwose uko bigaragara ingabo za Israel zirarusha Hamas kure cyane kuko ubu ngubu Hamas rwose birasa nk'umwana w'ikirigita agaseka ntago ifite ubushobozi cyangwa se imbaraga zo kuba yarwana n'ingabo za Israel dore ko usibye ko zifite imyitozo ihambaye zifite n'ubudasa bwo kuba zifite kuba zamara igihe kinini zitararya zitaranywa ahubwo ziri mu kazi nk'iyo izindi ngabo za Israel zisa nk'aho zirushije izindi ngabo hirya no hino ku isi. Ikindi kintu abantu benshi bakomeje kugenda bibaza ni uburyo hano muri Israel y'ubwayo itajya yita ku burenganzira bw'abandi bantu nk'uko byagera ku bantu bayo ugasanga yo yabigize icyo twakita big deal cyangwa se intambara. Urugero ku munsi iminsi itambutse Israel imaze kwica abantu basaga ibihumbi bitandatu by'abanyapalestine gusa iyo gayo muri Israel ntabwo harapfa abantu nibura bageze ku 3 abanya Israel ariko igitangaje nuko Israel ahubwo ivuga ko abo ngabo bimaze kwica ari bake cyane
igiranyije nabo yifuza kwica kuko ivuga ko umuntu wese uzitambikara mu nzira zayo mu buryo ishaka izamuhanagura cyangwa se izamwangiza bikomeye cyane. Ikindi kintu utamenye ni uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje kugenda zishinja Uburusiya ko bukomeje kugenda buzicira abaturage b'abasivili nkana zikabica mu Burusiya cyangwa se ahandi bikabikora mu rwego rwo kugira ngo bushotore, kandi Amerika ngo ikaba yiteguye kuba yahangana noneho n'Uburusiya mu buryo bweruye, dore ko ubundi bajyaga basa nk'aho barwanira ahishije barwaniye nko muri Ukraine barongera barwanira mu bihugu bigiye bitandukanye harimo Syria, Iraq ndetse n'ahandi ku isi. Ariko ubungubu noneho Leta Zunze Ubumwe za Amerika binyuze ku mukuru w'igihugu Joe Biden, nubwo benshi ibyo avuga baba batabasa nk'aho batabyumva, ako yavuze ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziteguye guhangana n'Abarusiya mu rwego rwo kugira ngo zikomeze kurengera abaturage ibaza barimo baragenda bicwa n'Uburusiya mu buryo bw'agashinyaguro cyangwa se mu buryo bwo gushotorana, aho Leta y'Uburusiya ikomeje kugenda ibikora rwose nk'aho ari utuntu twayo ubwo gufata Umunyamerika ari uguhita umwica. Hano muri Isirayeli rero nakubwira ko Isirayeli ubundi nicyo gihugu kiri ku mwanya wa 7 mu bihugu bifite intwaro ziremereye ku isi. Isirayeli kandi ikaba ikora intwaro nyinshi cyane ndetse nagurisha intwaro nyinshi cyane ku isi, ikaba iri muri bimwe mu bihugu bitoza ingabo nyinshi cyane zo ku isi. Yese nakubwira ko niyo ifite intelligence n'ubundi iremereye hano ku isi, gusa biratangaje uburyo Hamas yayinjiranye. Gusa ibyo ntabwo bikirujijo kuko twaje kubona ko Hamas uburyo yakoraga yakoreshaga mu buryo buri orudi cyangwa se mu buryo bw'ahahise, aho batigeze bakoresha igikoresho na kimwe cy'ikoranabuhanga mu gihe bapanga gutera Israel, ahubwo bakoresheje uburyo buri nka magic system cyangwa se bwo kugenda ukoresha n'ibimenyetso batagaragaza icyo bashaka, bakavugira mu migani nka yayindi y'umwana w'Imana, bagakomeza bagenda babikora bya bindi abantu benshi bakunze kuvuga ngo ni bya Kinyarwanda, mu rwego rwo kugira ngo barebe ko bagera ku mugambi wabo nta maneko ya za Israel izamenye. Kandi abantu benshi bamaze kubona ko kwizera ikoranabuhanga burya muri iki gihe tugezemo ngo nabyo si byiza, ngo dore ko ari nabyo byakoze kuri Israel ubwo yizeraga ikoranabuhanga ryayo mu bijyanye no kuneka, bigatuma itakaza imbaraga zo yari ifite mu bijyanye no kuba yaranekaga abantu bashaka kwitera. Bityo rero niho bishobora kuba haranyuzemo iyi Hamas ikabinjana igafata agace ka Gaza ndetse ikanica abaturage. Amakuru yo nagaruka, ciao.